ingaruka zishobora kubaho ashobora gutwarira inda itateganyijwe cyangwa se akanduramo izindi ndwara hari nka sida imitezi imburugu izo zose ni ingaruka zifata ku muntu wese utabashije kwirinda utaramenya ubuzima bw'imyororokere cyaricyo rero icyo ino film idufasha ni ukubigisha kugira ngo bashobore kwirinda izo nda zitateganyijwe se cyangwa n'izo ndwara zindi nazo navuze ikintu kigoye hari igihe uvuga ati abantu barambona bate ese ni nkina ndi kuvuga ngo gukoresha agakingirizo baramfata ukundi kuntu kutariko kandi mu by'ukuri aho kugira ngo ubyare umwana abema ibobo cyangwa se ubyara umwana mu babakene ujye buri cyo umugabo urira agahinda kakwice byibuze wakwiga ko no kwirinda bibaho urumva njyanye n'amata y'umuntu agenda akoresha muri movie usanga akenshi bavuga ngo bagufata ukundi ku mutari ariko nyamara byigisha ibihe byiza cyane nizere ko mumeze neza hagati aho turabaye entertainer tugaruka cyane ku myidagaduro nk'uko bisanzwe ngenitwa neza Valence baba ngiye kwakira uyu munsi abantu batandukanye bagera kuri batatu ariko bazwi cyane mu ruganda rwa cinema kuri ubu hari ibiri kuvugwa cyangwa se hari igihari turaza kubikomozaho madame Jeannette Kagame aherutse gutanga amahirwe ku buryo ubu ngubu hari abagiye kugira uburyo binjiza agafaranga cyangwa se ubundi agafaranga mu buryo bwo kubyaza impano bifitemo umusaruro cyane cyane mu gisata cya movie cyangwa cinema aba rero turi kumwe cyangwa se muri kubona nabona abakinnyi ba filime bari muri abo ngabo twahisemo kubakira kugira ngo batuganize ku mushinga bafite hanyuma iyo bitabyaye inyana bibyara ikimasa ngo hari ukuntu bishobora kuzagenda mbaye ikaze mwiriwe reka duhere hehe kugira ngo dutangire twibwira abadukurikiye duhere ku buryo abagore n'indi murakoze cyane amazina yanjye ni Twitter Imbabazi Console nkaba nkina muri Menya Wirinde series umaze igihe kingana gute mu ruganda rwa cinema ino niyo filime ya mbere na kimwe iyo filime ya mbere reka tujye kuri mugenzi wawe wundi sonaya nitwa Abdurobe aba ndi umwe mu bakinnyi n'abakonseptori maze gusa n'uwongera ijwi kugira ngo tuze kurushaho kumvikana nitwa Mudidi nkaba nandika nkanakina nanjye filime yitwa Menya Wirinde filime yitwa Menya Wirinde ni seri isohoka mu gihe kingana gute ni filime yibanda cyane ku kuki wenda nge nshobora kuba nyiza ariko abadukurikiye bifuza kuyigiraho ubumenyi hari abatarayireba cyangwa se hari n'abashobora kuyikunda ubundi filime yitwa Menya Wirinde ni filime isohora episode buri cyumweru kandi si ibihe bya covid byagiye biza bikagenda ntibimere neza ariko ubundi buri cyumweru hagomba gusohoka agace ka Menya Wirinde ni filime yigisha ku buzima bw'imyororokere ariko by'umwihariko ikagaragaza ko n'abafite ubumuga bashoboye kandi bafite agaciro n'uburenganzira bungana n'ubw'abandi mu buzima bw'imyororokere bigaragaramo rero abantu bagiye batandukanye abakinnyi batandukanye benshi ari abasitari basanzwe bazi ari abakizamuka bose barimo kugira ngo abantu babone ubwo butumwa bwiza ndetse banaseke banishime n'ibindi byose basanga muri filime yabo ni bande bafite amazina akomeye bagaragara muri iyo filime wenda abantu bashobora guhita bamenya barimo cyane hari nka Yaka ndumva wa mwana wa iriya muvuge uyireba Yaka mwana arimo murabizi ko yatwaye n'igihembo ari cy'umuntu watwendeze ku mbuga nkoranyambaga w'umwaka ushize abamo uriya ukina ari umudamu we witwa Keza abamo Dr. Robert nawe muramubona uyu mukobwa wabaye Miss Wales umurundi kazi witwa Cece muramubona harimo abantu kinyi benshi bagiye batandukanye Cece duretse no kumuhostinga mu minsi yashize hanyuma igitekerezo cyavuye hehe kugira ngo utekereze kurealizinga cyangwa se gushyira imbaraga cyane ku bijyanye na filime ifite content yibanda ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere urakoze so nk'uko twari twabivuze mbere muri background turi abaganga twese dukora iby'ubuzima so ni ukuvuga twararebye nk'abantu bakora mu by'ubuzima turavuga tuti ese ko tubona hari kuvuka ejo uko bukeye hari kuvuka utuntu tw'udufilime duto duto hato na hato
ese ayo mafilme nyuma ya entertainment cyangwa se nyuma yo gushimisha abantu hari ikintu kiri kubasigira. So twebwe muri conclusion yacu twarabonye nta kintu really gifatika filime zindi zanjye hanze ziri gusigenda zisiga mu mitwe y'abantu. So twe turatekereza ati none se ku byo tubona mu bitaro cyangwa se aho dukorera abana bari kuza abangavu batwite tugahora mbese twigisha abantu turakaye tubabaye turi muri mode twavuga tuti ni gute twakoresha impano dufite nka acting cyangwa se actors kugira ngo tuyishyire mu gufasha aba bana b'abangavu badukurikire dupreventine kubera ko buriya baravuga ngo better to prevent than to cure. So kugira dupreventine izo nda za hato na hato z'abana bato ariko hagati aho tukabinyuza muri entertainment kubera ko social media ubungubu nicyo kintu cya mbere kiri gutrendinga gikurikiwe birazwi kandi niko bizahora mbese bizagenda bina cyane. So turavuga tuti reka tuzane icyo gitekerezo cya Minyawirinde abantu baze barebe bishime umwana n'umubyeyi bagatangira ipfuno ryo kwicarana bareba filime ariko banabana n'amasomo y'ubuzima. Iyo content irimo ireba cyane ku bana bari muri range cyangwa se ku bantu bari muri range y'iyihe myaka? Good. Mu by'ukuri Minyawirinde nta myaka ifite. Minyawirinde nta muntu ukumenya n'undi utamenya. Turi kwibanda ku bangavu kubera ko nibo bafitera ikibazo niyo burden mu gihugu. Ariko n'umuntu mukuru uzareba kenshi abadukurikirana benshi maze kubona ko tuvuga ku bintu by'abantu bari mu rugo marie nimba umuntu aciye inyuma akagenda akazana umutezi uwo babana mu nzu azabyakira ate. So ibyo byose ni ibintu birebana n'abantu bakuru. So mu magambo make ni ukumenya ukirinda imyaka waba ufite yose. Yes. Reka tujye kuri uyu mukobwa mwiza ariko umuntu uri iruhande rwawe ntaze kugira ikibazo. Ni izihe ngaruka zikomeye cyane zishobora kugera ku mwari mu gihe adasobanukiwe neza n'ubuzima bw'imyororokere? Ingaruka zishobora kubaho ashobora gutwara inda itateganyijwe cyangwa se akanduramo izindi ndwara hari nka sida, imitezi, imburugu. Izo zose ni ingaruka zifata ku muntu wese utabashije kwirinda, utaramenya ubuzima bw'imyororokere icyo ari cyo. Rero icyo ino filimi idufasha ni ukubigisha kugira ngo bashobore kwirinda izo nda zitateganyijwe se cyangwa n'izo ndwara zindi nazo navuze. Ifite intego yo gutanga uwuhe musaruro? Umusaruro ni umuntu wese ushobora kuyireba ari umukobwa se cyangwa umumama, kuko hari n'izindi ndwara tuvuga nka za kanseri y'inkondo y'umura nayo twayivuzeho iyo ngifata n'ababyeyi ku bantu batetereshe za nshinge bitereshe. Urumva rero umusaruro ni ukuvuga ngo bibafasha kwirinda kugira ngo ntibabe bagerwaho n'izo ngaruka. Yego. Ubu ngubu iyo urebye wenda ku giti cyawe nk'umwari ubona bigoye cyangwa se hariya n'uburyo bigaragara ko izo ngaruka twahoze tunakomozaho zihari kandi zigira n'icyo zihungabanya cyane kuba utaragira ya bwa bumenyi buhagije ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere? Biragoye cyane kubera ko abana bakiri batoya batwara inda zitateganyijwe urumva baba bari kongera umubare w'abana bashobora kujya mu mihanda kubera ko wenda bashobora gutwita badafite ubushobozi bwo gutunga abo bana. Urumva rero nk'iyo urebye ino filime twigisha uburyo twigishamo twigisha kuba wamenya ko gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye ari ikosa rikomeye rishobora gutuma ubyara abo bana nyine bakaba baba nka za mayibobo bakajya mu mihanda. Yego. Baratangiye mbivuga kugeza ubu ngubu kubera igitekerezo cyiza kirimo cyangwa se kubera uburyo ishobora no gufasha iri muri filime zatoranyijwe ubu ngubu zihatanye mu marushanwa. Reka tunabivuge gutyo, mu marushanwa yateguwe na Imbuto Foundation kugira ngo n'umuryango wa Madame Jeannette Kagame ubu ikaba iri guhatana ku buryo ishobora guhabwa inkunga mu buryo bwo kugira ngo mubashe kwagura icyo gitekerezo mufite. Mudidi bitubwireho.
umugani wenda sinzi niba umuri yavuga ko ari ikintu cyakivuye ku Mbuto Foundation cyane cyangwa se niba ahubwo wenda ari Mbuto Foundation zaba yisubije kubera ko muri 2011 Imbuto Foundation kubera umubare munini w'abana baterwaga inda batateguwe banabyaga mu bigo by'amashuri yari yaratangije gahunda yo gufasha abana kwiga ibyo bintu akazaho gahunda ya peer educators igahugura abana bakagira kwigisha bagenzi babo byibuze umuntu akavuga ngo niba mudidi angana n'uyu mwana namusobanura ko gukoresha agakingirizo bifite inama ari ibintu byiza ku buzima bwe basazabyumva kubera we mu kigero kimwe bazabyumva kubera zi neza ko bararanye muri dorotwari yakaguze ibyiza byakarabizi kurusha undi muntu w'umusaza wajya kwimusobanurira ibyo bintu twarabikoze nari ndimo ariko byatanze umusaruro ugaragara hari aho byakuye mu sosiyete nyarwanda birayigeza ubwo uyu munsi rero njya gukora na filime Menya Wirinde bwari mu buryo bwo kwitura Imbuto Foundation uyu mubyeyi wampaye ubumenyi kubera iki nanjye ntamuha effect nziza cyane ngo ngaragaze ko ari ahantu ntaho nanjye ushobora gufata sosiyete nyarwanda nkaheka ku mugongo nkayigeza n'umudamu njye nzashaka umwana nazajya mubaza ariko mama papa yari muntu ati mwana wanjye kanze nkwere ukuntu papa yari intwara ajya muri YouTube ariko Menya Wirinde umwana rero ikibazo cyari gihari mu 2000 naho se yifuzaga ko asigurwa umwana ahite ajya kwishura avuga ati noneho ndashaka kumera nka papa nde mudidi uyu munsi rero Imbuto Foundation iravuga iti dufite abantu bafite imishinga ifatika yatanga umusaruro ikagira ivana sosiyete nyarwanda ikayigeza ariko noneho nutanga ubutumwa ngo wigishe vava uyu munsi niyandura iyo ndwara ariko noneho ubikore uri no gusabiriza ntago wabikora ukigisha ariko ukabona n'amafaranga tubaha Menya Wirinde kugeza isaha ubu n'ubu tuvugana turi muri bootcamp kandi rwose amahirwe manini ndumva tugomba gutsinda duha ishusho y'icyo kintu twakwita nk'irushanwa ku cyitwa kugira ngo byose tubigaragaze cyitwa gute umwiherero murimo buteye gute urimo w'abantu nk'abangahe muhageze muvuye he uyu mwiherero uba nyuma y'irushanwa ryitwa Accelerate yari imaze igihe gito ritangiye ariko ni irushanwa Madame Jeannette Kagame yatangije nyuma yo kubona ko urubyiruko rugiye rufite ibitekerezo bitandukanye ariko bigaguma mu mutwe ubusanzwe ufite igitekerezo cyiza ariko uri kwiba ugize gute cyangwa se bigumye aho ngaho umubyeyi yaravuga ati ko nta kuntu umuntu w'urubyiruko w'umunyarwanda wagize igitekerezo cyangwa amafaranga cyagira impact nziza kuri sosiyete nyarwanda na twamufasha akaza akabitwereka twabona ari ibintu byiza tukamuha amafaranga akaba atari amafaranga menshi pe ariko akaba ari amafaranga byibuze yahuhamo wa mwana agatangira akareka gutekereza gusa ibyo nibyo byabaye iza ari faze ya gatatu tujyamo yari imishinga myinshi isaga 200 baratoranya bagira top 10 bagize top 10 baba pitchinga 40 top 40 za top 40 zirongera zira presenting batoramo top 10 izo top 10 rero nizo ziri muri bootcamp muri bootcamp baramanza bakabahuza bafitanye imikoranire na Dot Rwanda aho babasobanurira bakanabigisha bakanabahugura ku bigendanye na business igitekerezo ufite iyi nyigisho ufite nta kuntu wazitanga ariko bikaguha n'amafaranga nibyo rero baba bari kubigishamo bakabigisha kubipresenta kubikora neza kubinoza noneho mwarangiza bakazatoranyamo imishinga ine ya mbere bakabahemba miliyoni 10 kuri buri mushinga ubu rero muri babandi 10 turi muri babandi 10 bootcamp iri kubera he bootcamp kugeza isaha yakabaye n'ubundi iri kubera Kigali ariko kubera ibibazo bya covid turi kubikora mu buryo buri virtual niba ari group muri hamwe mwese bakaba hari mugakonekitinga mugahura nabo barimu babo nabo bayobozi b'Imbuto Foundation bakabigisha ibyo bagomba kubigisha ubwo finaliza aba kuwa gatanu nibwo tugomba kumenya abatwaye amafaranga yego mubo muhatanye abantu bo muhatanye cyangwa se imishinga ihari muhatanye ugereranyije wowe mufite ugereranyije uwanyu ni ikihe cyizere watanga cy'uko wenda mushobora gutwara ariya amafaranga Bon, personally, icyambere mu buzima ntugatinye gufata risa always take risks twebwe nk'abantu bakora mu bitaro nk'uko nibivuze yego twamaze twishakishamo ibisubizo sibyo dushakiye ibisubizo turavuga tuti ntabwo tuzategereza amafaranga y'umuntu wari wubuze tuzabanza gufata amafaranga yacu uko angana kose ariko dutangire
So it should, that is something very positive. Mu kuvuga twebwe nta aho tuzagera hose ibyaba byose byavamo byose we doing something. Turi gukora turi mu nzira. Mu kuvuga twatangiye gake yego twatangiye dufite akamera kamwe dushutingira locations tugenda dusaba locations afata yabikorwa umuntu akagenda akavuga ati message yanyu ni nziza ariko tugatangira tugakora. So icyo ni ikintu ndumva ari two twenyine turi gukora ready kwigira ni ikintu cyiza. Ni ukuvuga business part of it turayifite, dufite business plan a clear one, dufite business map actually. So kuba turi gukora deja turi no kugaragaza ibikorwa byacu bizwi n'abantu badukurikira kandi atari bake deja ndumva ari added advantage. So icyo cyonyine ndumva cyadufasha. Ariko ikindi nacyo nkuko Mugigi yabivuze, muri twe hari abantu bari experience muri ibyo bya sexually transmitted disease, adolescent and sexual and reproductive health. Ibyo byose twavuze by'aba stigma y'abantu bafite ubumuga, ibyo ni ibintu turi experience tuzi kuri tere. So ndumva nayo ari added advantage. Ikindi Mugigi we yabikozemo, yabaye peer educator, ndumva ni umuntu azi already system uko bigenda muri education. En tout cas vraiment njye ndumva dufite avantage. Ni kubandi ntabwo mvuze ngo nabo ntabwo bashoboye ko babonye abantu bafite ibitekerezo biteye ubwoba. Kuba dutetse abana batekereza bate ko batekereza ibitekerezo biri hayi kandi ari abana bato, we were very impressed. Ariko turavuga tutireka natwe ahubwo Obedi avuze akantu aranyibutsa. Ejo bundi hari umuntu ni umusitari ukomeye ariko yaransekeje arambwira ati nari nzi ko njyewe muri sinema ndi icyamamare atari ko hari ikintu mumenya wirinda ikoze mpita mbibona ko ibintu bigiye bitandukanye. Ati nzakora filime isohoke irebwe n'ibintu 100,000 nako ntabwo izigira ipostingo n'Imbuto Foundation. Ati byibuze no kuba ushobora kwandika filime ukaba uyisharinga nanjye ngimero ufite ku Imbuto Foundation, Imbuto Foundation ikayishyira kuri platform yayo ikavuga ngo menya wirinde series. Ati byonyine ubwabyo niyo wahagarikira aho ngaho. Respect turayiguhaye nk'umuntu ufite vime n'ubwo iri kuzamuka. Yongeraho n'akantu aravuga ati abanyarwanda ntabwo bakunda ibintu byigisha ariko ntuzadevi. Mana ibyo bintu byampaye imbaraga cyane abana, niba umusitari nk'uyu nguyu nawe afite filime twakabaye duhanganye ariko akambwira ngo respect kandi mbibona ko ndi munsi yiwe bava byampaye imbaraga cyane. Niki ubona kigorana cyane kuri acting cyane cyane ku gitsina gore gutinyuka kujya muri sinema kwinjira muri sinema? Ikintu kigoye hari igihe uvuga ati abantu barambona bate, ese ni nkina ndi kuvuga ngo gukoresha agakingirizo baramfata ukundi kuntu kutari ko. Kandi mu by'ukuri aho kugira ngo ubyare umwana abe mayibobo cyangwa se ubyare umwana mu babakene ujye ubura icyo umugabo urira agahinda akakwice, byibuze wakwiga ko no kwirinda bibaho. Urumva njyanye n'amatayamu umuntu agenda akoresha muri muvi usanga akenshi bavuga ngo bagufata ukundi kuntu utari, ariko nyamara byigisha. Njye ndumva ari icyo kibazo kinini gihari, uburyo abantu sosiyete uburyo kubonamo. Hari igihe ukina bakagira ngo ibyo ukina nibyo ubayemo, kandi wenda ushaka gutanga mesaje. Ubungubu aba basore mwahagurutse cyangwa se wabwiye uhagurutse agakingirizo kakaguha wabaseka? Ntabwo nabaseka. Ntabwo nabaseka. None se utabasetse umwe wenda akagira uburyo yifuza ko ushobora kugutereta cyangwa se mukaba bafuti bishobora gushoboka akagira icyifuzo? Icyifuzo ntabasetse. Oya tuvuge we agize icyifuzo ariko umwe muri bo agakingirizo kaguye kandi agize n'icyifuzo yakubwiye ati ngenda gukunda akakudatinga bishobora gukunda kandi wamubonanye akondo? Njye ntabwo byapfa gukunda kubera ko njye ndi married. Hari icyo urumatse? Ndabona ko kugira ngo ibyo tuganire bishobora kubera abandi isomo. Nko ku muntu wenda utari married wenda cyane wenda nawe ubaye ubyifuza kubera ko wahe tubona ko uno muntu byibuze ari civilize aratekereza amenya n'ingaruka ashobora gukuramo
akoreye aho ngaho ni nkako twabyita kugendana gakingirizo kuri wowe n'ubusirimu n'ubusirimu cyane wode bero bedi nakafite mu aho naye akagendanye ubwo iri gushimye yawe kuri madame Jeannette Kagame watekereje gufasha abanyempano mu buryo kaburiye no kuri personally njyewe njabibyira mu bindi we are the luckiest. Ndumva ari amahirwe kubona umwana muto atekereza ikintu. Hari hano henshi mu bihugu bitandukanye abantu batekereza ikintu akarinda apfa. Akifite igitekerezo. Akifite ibitekerezo. Ariko kuba abasha guhamagara abana bato ati ngwino twumve ibitekerezo mufite nkunda na moto yabo. Hari akamoto bajya bavuga ngo there is no problem that cannot be overcome when you involve the youth. No kuvuga ngo ushaka ko ikibazo cyose ugikemura vuba vuba. Ugihuga ikibazo kivutse. Shiramo abana bato. Bashaka ibisubizo. So abana bato buriya ahandi mu Gifaransa njya numva bavuga ngo si jeunesse avesse vieillesse pouvait. Abana bato buriya bafite ibitekerezo. Nuko ntawe ugira ugutwi ko kubumva ariko umubyeyi urumva yakoze intambwe y'ukushira y'ukubumva akicara akumva ibitekerezo akabashakira inkunga ahantu hatandukanye kubera ko ni abafatanyabikorwa bakorana none akavuga ati non seulement tubaha inkunga ariko turanabagayidi mu byo muribo so nta kuntu ufite na black express it's beyond my imagination kandi ndabishima cyane muti worongeraho iki ku bijyanye n'ishimwe mbere y'uko dusoza kuko wowe bimazemo n'igihe sha icyo cya mbere nk'uko bedi yarabivuze ni ibintu bishimishije kumva umuntu burya ni gake ko umuntu amenya ko undi muntu ashonje cyangwa hari ikindi kintu akeneye mu gihe watakibuze ariko dufite igihugu cyiza dufite abayobozi babitekereza byose akabitekereza kandi mu by'ukuri wenda se n'ibibazo biri kumubaho muri ubu buryo muri uyu munsi akaraga baturiya muntu uri hariya ndabizi ko afite igitekerezo ariko niba gifite koko nakinyereke mfasha ni ibintu rero byiza cyane bina nago ndi buze ku ruhande rw'abashima madame Jeannette Kagame kubera umubare w'amafaranga wenda azatangwa muri ibi bintu ariko byibuze no gutekereza akavuga ngo igitekerezo cyabo turacyakiriye tugishyize ahangaha ni imbaraga zikomeye nayo ndimo ho mbigana na Obedi ndimo mbwira ni nta dushobora no kutabona amafaranga ntabwo ari itegeko kumenya wirindi twara ari amafaranga oya kandi ari amafaranga tutana yatwaye ntabwo bivuze kumenya wirindi yahagarara ntabwo ishobora guhagarara kuba producer ariko noneho byibuze niba abo bantu bakomakomeye nawe yicara akavuga ati reka ndebe kuko iyi muvi igufasha cy'abanyarwanda mana akabibonamo ikintu cyafasha sosiyete nyarwanda ubundi ni urwo rwego rero kubera afashe umwanya imishinga nk'iyi akayitekerezaho akatwumva akadutega amatwi akaduha invitation respect rwose ku muyobozi wacu yarakoze cyane gusa usibye no gushimira wenda abayobozi b'igihugu hari ikintu nakwisabira abanyarwanda abantu benshi dukora sinema dukora wenda kugira ngo twamamare tubane n'amafaranga sinzi iyo mbivuze niba abantu batagira ngo ni ukwirata cyangwa se ni ukwicinya icyara ariko nkunze kubivuga ndi sere cyangwa se ushatse no kugira ikiniga ntabwo ari umutifu muri rusange yamenya wirinde njye wama ngo abantu bakore subscribe ari miliyoni byibuze b'abanyarwanda bakaba bati mudidi miliyoni ikoze subscribe kuri Health Life Rwanda TV bazajya bari bamenya wirinde ariko YouTube ni amafaranga iguhaye bava byanshimisha amafaranga nkayahigira ahandi hantu ariko byibuze nkaba nzi ngo ubu butumwa ibi bibazo biri kuba bigenda zitateganijwe izi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina izi hepatite za hato na hato abanyarwanda miliyoni bari kureba icyo kintu ni cyo kintu nifuza ni mwebwe banyarwanda kazi rubyiruko basaza abakecuru ni mwe twakoreye filime kugira ngo igire ikintu bafasha ni mutubabarire mutitaye ko y'umuyirebyo nda tubone izo views ni muyirebe ku bwanyu mu byumve kare mwebwe twayigeneye ngo gutanga umusanzu dukeneye ko bayibona yes reka rero mba shime cyane kandi nabifurize kugira amahirwe kwa gatanu bibaye byiza byawe birori ntasubirwaho tubonye ari amafaranga nkuye yatwaye byarushaho guteza imbere sinema nyarwanda bikanafasha igihugu muri rusange bitewe n'intego mufite cyangwa proje yanyu mwakoze cyane mwakoze